Ni ikiganiro tubimenye tuganira n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu bafite ibikorwa by'indashyikirwa bakoze cyangwa se bagezeho ku buryo wabigiraho nawe bikagufasha kwiteza imbere. Iki kiganiro mugikurikira kuri BTN TV buri wa mbere guhera ku isaha ya saa 10 n'igice kugeza saa 11 ndetse na buri wa gatandatu guhera ku isaha ya saa 10 kugeza saa 10 n'igice. Mu kigezweho na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech. Ntugacikwe. Nge ugenda imbere ngirema n'ingoro y'umwami n'ingoro y'irema. Ingoro y'umwami, umwami n'ingoro y'irema, ingoro y'umwami. Hanihuru. Navuye mu ishuri. Igihe cy'umurishyo nyine tugiye mu kirere cy'umuganura, umuyobozi w'umurenge wari uriho witwaga Ndababonye. Arambwira ngo kondi ko nambaye inifomu kandi uri kuvuza. Genda subire ku ishuri ndakurihira bite biturutse ku murishyo. Icyo ndakikubwiye cyo dore n'ubwana ureba hano ubu bwose urareba aha ubu bwose buzi ingoma ufite iningiri hakaba abantu bafite ikintu cyose gakondo cyitwa kivuga ku buryo umwami niba arajya kurya agiye mu gicumbi cye bagatangira ubugoroba ingoma zivuga abandi bacuranga abandi bakurisha ibisakuzo abandi baca imigani ku buryo umwami aza kukanguka agasanga bakivuga nta muntu n'umwe mbese uwicaye ngo asinzire ningiri we koko ndahira ni impamvu y'imana ikaze kuri BTN TV ni mu kiganiro tubimenye ugezwa na Eric Nshimiyimana tugana n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu bakoze ibikorwa ndetse by'indashyikirwa kandi bifitiye abantu benshi akamaro. Uyu munsi turi mu Karere ka Gakenke, Umurenge wa Muhondo, Akagari Nihoro n'Umudugudu Nihoro. Tugiye kuganira n'umusaza Mugwaneza Yohani, umwe mu basaza bakoze ibikorwa byinshi cyane kandi nk'uko bigaragara ndetse batangiye barema ingoma, ingoma zimwe zakoreshwaga mu kuvuza ingoma umuco wa kera mu gihe cyo kuvugiriza umwami. Tugiye kuganira rero byinshi utaruzi hano muri Huro. Ndatekereza turi buze kurangiza ikiganiro umaze kubimenya. Yohani, watubwira mu ncamake igihe watangiriye umurimo wawe wo kuvuza ingoma, ese ni umwuga wasigiwe na sogokuru, ni umwuga wihangiye wo ubwawe, ni abavandimwe cyangwa se niba ari n'umuco hano muri Huro mufite, watubwira uko bimeze n'uburyo urugendo rwawe mu kurema ingoma. Mbere y'uko tubwira urwo rugendo watangira kubwira abadukurikira Yohani ni muntu ki, ese nk'uko mumubona hano imbere mbere y'uko arema ingoma ubusanzwe ni muntu ki? Nanjye mu Rwaneza Yohani nkaba ntuye Huro, Akagari ka Huro, Umurenge wa Muhondo, Akarere ka Gakenke. Njyewe kuva mfite imaze kuva mu ishuri mu wa kane natangiye gukora ikintu bita ingoma nkazirema, ariko sogokuru yarapfuye sigara ari njyewe uzireba. Narota ndema ingoma, nkabyuka nkafata ikivovo nkagicukura nkashyiraho umwenda nkarema bikanga. Noneho nza gusaba papa igiti cyari cy'umurehe cyari kiri mu rutoki iwanjye, ni papa ko narose ndema ingoma wampaye kiriya giti nkiramvuriramo ingoma. Ati urayishobora mwana wanjye? Ntindumva nayisobora. Ati genda ugitsinde, dore n'imbazo ngiyi, ugende nzabazamo ikivure igiti kizasigara uzakiramvuremo ingoma. Koko nanjye nayise igiti nyine ndagitsinda, nawe umwana w'agasore k'akagimbi ngitura hasi ndakirambika. Ati wa mwana amenya arayibaza ari papa. Ubwo aho yaba ari wari mu kigero cy'imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 18. Ubwo ni muwuhe mwaka? Usibye ko ntarabyibuka neza, ariko ndumva ari nko muri 65 gutyo. Mbere y'uko se ugira igitekerezo cyo kurema ingoma, hari aho wajya kuzibona cyangwa hari ahantu wowe nabaga bazivuza, wowe ibyakujemo gute? Ngewe sogokuru Rwabigwi najyaga njyayo yaremaga ingoma ari we uzabikiraga umwami. Noneho nkajyayo ngasanga arimo gukata icyo bita imijishi y'ingoma. Noneho imijishi y'ingoma nkamufata nkamukatira, namara kuyikata njye bikancika byacika kancira mu kanwa, nkagira umujinya nkirakaza nkigendera.
nagera hijya akonje atigaruka wakanawe agaruka nkonje nkamukatira none ubu bumaze kumenyera tukayadukorana kampa imineke mu kibo eh kusineke ka kamara masende ubwo nkayahora nkahora njyayo buri museso uravuze uti hano ingoma zavuzwaga ibwami nuko ko hano hari inkomoko n'ibwami se eh na hari inkomoko y'ubwami hano kwivubiro hari umusaza wari uhatuye ariwo bagiraga bakaremera ingoma bajya kuziremera rwabigwa akabanza zikavuga zamara kuvuga bakajya ibwami zikamanuka hano zikahita ku ruzi hano cyambu cyo kwa kabano zigenda zigira bakazijya bakajya bagiremeye ingoma bagiye igitenga bakijyanye ibwami ibutare rwabigwa yari umukaraza wa mbere watangiranye mbese na gakondo y'abami ba mbere bavuzaga ingoma ngo wavuga ko hanihuro ari hari abakaraza benshi kandi batandukanye ntiyababeshya ntago yabeshya kuko twamenye ubwenge twese n'abandi bose bamenye ubwenge sogokuru ntibazihari uwo bitaga kwatura ingabo nibo baremaga ingoma zajyaga ibwami zabikiraga umwami hari akazi nange numva bavuga ngo ihuriro ni ihuro ese iryo zina rikomoka nuko habaga umwami nuko ni ukubera ingoma ni iki kintu cyatuma ihuriro ni ihuro ndabikubwira nange uko nabyumvishe abasaza babivuga ihuriro ni ihuro ngo bayagiraga igihe bakajya gutabara intambara y'abaye noneho bamwe bagacaha abandi bagacaha noneho bakabwirana bati aha handi tuzahurira ihuriro ni ihuro abaciye aha bakazahindukira bakazaza bagahurira ihuro hano bose ni ukuvuga ngo niwe muntu wasigaranye umuco gakondo cyangwa se umuco nyarwanda w'abanyihuro kuko hano twagusuye twabonye ibikoresho byinshi bitandukanye harimo ingoma harimo iningiri harimo ibubura harimo n'ingoma zitandukanye zimwe za gakondo za kera ibi kuba ubikora ese ubona abantu ubasha kubiha kugira ngo babikoreshe cyangwa ni uburyo bwo kubikora kugira ngo nawe ubibone bikwibutse bimwe mu bihe byanyu bya kera by'ahahise hahura urakoze cyane ibyo ndabikubwiza ukuri rwose usibye muri ibi bihe bya coronavirus yazanye hari igihe najyaga imana abapadiri baramenyereye umupadiri akampamagara ati hajya jyoni aho ntindaho ati ko nashaka umutagara w'ingoma se wawumbonera umutagara rwose nkawurema nkawumuha wasobanurira dukurikira umutagara w'ingoma tuzi ingoma ese ubundi ingoma zigira amazina ingoma ingoma ubundi ingoma umutagara w'ingoma aba ari ingoma cumi n'ebyiri izo ngoma cumi n'ebyiri ziba zitandukanye amazina amazina yazo hari ingoma yitwa ishakwe ariwo mwami w'ingoma ishakwe ni umwami w'ingoma ukaba umwami w'ingoma kuko niyiterera izindi zose nta ngoma ica hejuru ifite ijwi rirerire cyane rirenga kurusha izindi ni amahirwe ko turi kumwe n'umusaza ubisobanukiwe ibyo ari byose aradusobanurira kandi turaza gusobanukirwa murakoze cyane ubundi ishakwe rwose nakwemeye kuko ari umwami w'ingoma noneho hakurikiraho indi ngoma bita inyahura inyahura ni umugore w'ingoma umwami w'ingoma hakurikiraho ikimanuka amara gukurikiraho ikimanuka hakajyaho igihumurizo amara kujyaho igihumurizo hakajyaho ikirumuna cy'igihumurizo amara kuvaho igihumurizo akajya akurikiraho ikimanuka nacyo kirumuna cy'igihumurizo cyambe cy'inyahura bikagendana gutyo n'inyahura zigomba kuba ebyiri nazo inyahura ziruzura biragendana zihuza amazina noneho ubwo ngubwo mu ngoma cumi n'ebyiri hagomba kubamo birumuna by'ishakwe ishakwe niba yonyine ari imwe uretse gushyiramo akagoma bita ruharage ariko mutagara nyine ushobora kuba urenga icyo gihe hari n'abavuza ingoma cumi n'eshatu hari abazivuza bitewe n'umurishyo baba bafite ibyo ari byose ku bakuri ikiganiro ni ikiganiro tubimenye kuri BTN TV dusura abantu batandukanye bagize ibikorwa byinshi bakora ndetse ibyo bikorwa bikagirira rubanda nyamwinshi akamaro niyo mpamvu turi kuganira n'umusaza John mwabibonye akora ibikorwa bitandukanye
harimo ingoma harimo umuduri twumbishe uburyo amoko y'ingoma n'uburyo ingoma bazirema ndetse sininjye gusa hari n'udusekuru twabonye hano hari n'udutebe ngira ngo intebe twiceho murazibona ni zimwe mu ntebe agenda akora yibutsa abantu umuco wa kera cyangwa se umuco w'ibwami abasaza ba kera batubanirije ibikoresho bakoreshaga mu ngo zabo cyangwa se uburyo ibyo bakoreshaga bahuruza abantu n'iki cyaba ibwami n'iki cyaba hanaha icyo gihe twabonye uko bakoreshaga izi ngoma ari cyo gihe hari n'ibindi yatubwiye ko mu bijyanye no kubikira kubikira umwami wenda nabyo yadusobanura abadukurikiye hari mu bana b'ubu cyangwa se urubyiruko cyangwa se no mu bantu wenda barimo kigero nk'icyanjye ushaka kuvuga kubikira umwami ntusobanukirwe icyari cyo wasobanurira abadukurikiye kubikira no kubikira umwami no kubikira umwami habaga abantu babaga bari ku gicumbi cy'umwami bari ku gicumbi cy'umwami hakaba abantu bafite imiduri akaba abantu bafite ingoma akaba abantu bafite iningiri akaba abantu bafite ikintu cyose gakondo cyitwa kivuga kuryo umwami nibajya arajya kurya agiye mu gicumbi cye bagatangira kumugoroba ingoma zivuga abandi bacuranga abandi bakuribisha ibisakuzo abandi baca imigani kuryo umwami aza kukanguka gasanga bakivuga nta muntu numwe ura utara mbese uwicaye ngo asinzire ku buryo umwami araza kubyuka mu gitondo araza ku gitondo akaza gusanga bakivuga bacuranga baririmba bagira gute ese niba wenda atari ibanga watubwira niba hari undi muntu muri uyu murenge wa Muhondo turimo waba ukora ibikorwa nk'ibyo ukora ese nibuze hari bamwe mu miryango cyangwa se bamwe mu rubyiruko ujye ubasha kwigisha ibintu nk'ibi ngibi kuko ibyo ari byose ingoma zirimo zigenda zicika hirya no hino kera wajya gukumva kuva mu gihe cya saa kumi n'ebyiri ukumva ahantu runaka bavugije ingoma bigenda bicika ubu noneho hasigaye mu gihe cy'iminsi mikuru ni umuyobozi runaka wagiye ahantu hano nk'umwihariko nk'ahantu hahoze ingoma ku gicumbi cy'umuco cyangwa se ihuro nk'uko wahoze bitubwira ni icyo kintu uri gukora kugira ngo ibi bihangano byawe bikomeze bigume ku isoko no mu gihe uzaba utakiriho uzavuga uti nibuze nubwo ntariho ariko hari icyizere cy'uko ibikorwa byanjye bizakomeza gukora mwibukiranya imwe mu mico cyangwa se umuco wahoze uranga huro yanyu urakoze cyane ndakubwiza ukuri rwose abantu ndabigisha ariko namara kubigisha bamwe bagasubira inyuma bakanyanga nkabivuga icyo nzira nabo simbeshya u Rwanda rwose abantu nabigishije hari umugabo witwa Ngerageze wa Simoni ambi wangeza hayo naramwigishije ubu ni ukuvuga ngo ingoma yayirema neza yayirema rwose bo hari undi mugabo witwa Bizimana wa Simoni abose ni umuryango umwe abo ni njyewe wabigishije kurema ingoma iyo nabonaga ibiraka nk'uko narababwiraga ntimuzi namukubanye amataratari yitaba Imana nawe nari namwigishije abasore bo muri iki gihe bo barabyiruka ubu ntabwo wabimukoza ese ubu dufite nk'abakaraza hano ku buryo waba waratoje ku buryo nibuze mu kanya gato bashobora kuza icyo ndakikubwiye cyo dore n'ubwana ureba hano ubu bwose urareba aha ubu bwose buzi ingoma urakoze cyane urabona nko ku gihe cy'umuganura ni njyewe ugenda imbere n'ingoro y'umwami ni njye uyirema ingoro y'umwami umwami ni njye uyirema ingoro y'umwami hano ihuro nitwe tuzirema zikora mu ikinamuco ni njye uyirema iyo ngoro y'umwami mbese tukayiremera ntawikorera ingoma cyangwa ngo gite bararemera ingoro y'umwami ndayirema namara kuyirema tukayiremera tukayijyana aho dukorera niba ari umuganura turahurira Nyirangarama ingoma Nyirangarama bakayiremera bakayitura mu kibuga cya Nyirangarama bamara kujya Nyirangarama ubwo nkayicurira ariko aricyo bita kuyisakara nkayisakara nayijyanaga ari umutege ari umutege gusa nkayisakara namara gusakara ubwo umwami yarangiye igihe cy'uwo muhango w'umuganura ugeze umwami akaza akajya mu nzu n'umugabekazi we akaza mu turayikina ku muganura buri gihe n'ejo tuzayikina nuko ari iyi korona naho ubundi bagomba kuzakina uba muri uku kwa munani no kwa munani cyangwa kwa karindwi biterwa n'ibihe by'intuza by'amezi
byaba byose buri hari kizagera tukaza kureba uwo muco cyangwa se ibyo bikorwa bigenda bikorwa n'uburyo biba bimeze buri gihe n'ikidukondera tuzagaruka twonye dusure ihuro kuko ni ngombwa ko tubwira abantu ihuro niki wahasanga niki kintu bakoze niki bagezeho ese ihuro duhora twumva hirya no hino mu bihe muri icyo gihe cy'umwami bari babayeho gute muri iki gihe gisanzwe babayeho gute ni ibintu tugomba kuzasobanukirwa kandi tukamenya uko bimeze ukeneye gukosha ingoma nk'uko twayibonye waza hano mu murenge wa Muhondo turi mu kagari ka Huro ukajya hano ugasanga uyu musaza John ni umwe mu bantu bazwi kandi impamvu natwe tugerageza tugasura abantu batandukanye tusura abantu kuko bafite byinshi bakoze kandi bafite ibikorwa bagijeho benshi cyane wenda hari ibirori ugira runaka ukavuga uti ni gute ibirori byanjye byabasha kugira injyana cyangwa se kugira kuryohera ababikurikira wazagira hano hari byinshi twabonye hari iningiri hari iyo na gitari hari za gitari twazibonye hari izo ngoma n'inanga za kinyarwanda hari udusekuru ngo hari utwa kubitamo tungurusumu hari basekuramo imyumbati ni byinshi cyane bitandukanye bya bikoresho tuzi kera mbere y'uko hazaho bino bikoresho by'umwaduko w'abazungu uburyo byakoraga iyo ugeze hano muri Huro rero urabihasanga niyo mpamvu twahisemo uyu musaza uhagarariye abandi kugira ngo adusobanurire imikoreshereze cyangwa se imikorere ya bya bikoresho tuzi bya kera niyo mpamvu rero twamuganirije ngira ngo mwamukurikiye n'izo ngoma nazo mwabonye uburyo bazivuza kandi bakazivuza neza ubyinzi baziryoheye amatwi nawe rero kuri iki kiganiro ndakurarikira kuzagira gutya ukanyarukira Huro ukabasura ukareba ibyo byiza bitatse igihugu cyacu cyangwa se bitatse mu murenge wa Muhondo nakwibutsa ko umurenge wa Muhondo uherereye mu karere ka Gakenke akagari ni Huro n'umurenge ni Muhondo ibyo aribyo byose nta mayobera birahari ni hagati no hagati ngira ngo kubaza ikirenge hariya sinzi niba uzi ku kirenge umanuka gatoya ukazamuka ukagera aho bita Ihuro John hari icyo wowe wagiye kubwira abadukurikiye kugira ngo icyo ni wagiye kubwira abadukurikiye ndetse ndabasazibiriza kubabwira kuko basegatira umuco nyarwanda utazaducika kuko ibyinshi birakorwa ubu rwose abana b'ubu ntibabyumva abana b'ubu urababwira ntibemera abana b'ubu ntushobora kumubwira uti afata imbazo aramvura ingoma aramvura isekuru ntibishoboka ubwo rero kuramvura ingoma cyangwa se nta ucukura ingoma arayirambura ni ukuyirambura hari icyo nabonye hano utadusobanuriye hari akantu niba nako ari ugusinzi niba ari ukubaza cyangwa biragutera kariya kantu ni si ku muntu ni akantu mbese naje gushushanya ndi umereye ukuntu mbese nuko mu ncurango nayo nuko naba nayishyize redi neza incurango yako iriya ni yamagana sida ngo irinde sida munyarwanda iriya niko nayo nagakoreye n'ubundi byanditseho nuko nanabishushanya neza ibyo kagomba kumara kariya kantu nagashushanyije mpereye kuva muri 76 nibwo sida yateye mu Rwanda 76 72 nge narebaga gucya ndareba gucya noneho kariya kagirwa kaganuza kasi ku mutu hari umuzungu wakoraga uriya muhanda Kigali Gisenyi muri 72 gutyo bakora uriya muhanda wa Gisenyi kariya gasimba kaje kujya ku mukobwa witwaga Nyirasabira bamutera icyapa mu gahanga hano mu gahanga kamaze kumuvaho noneho nibwo abantu muri za miyo ngahe bateze imimbunda i Kigali mu mujyi batega imimbunda bagatega umutambaro bakazamura gucye abantu babibonye bose barabyigana ngo ni haramode bahita batangira kubyambara umuntu wese agatega umumbunda naho barahisha iki ba bantu bwa busimba bwagiye butera iyo ndwara niho haje kuvumbuka abantu ngo sida umuntu ngo baramuroze undi ngo baramuroze hari ikindi utadusobanuriye hari kiriya ngo batugiye ko ni ingabo iriya ni ingabo ni ingabo igihe twabaga kiriya kimeze mbese hari ingabo yitwa icondo iriya condo ni icondo ry'ingabo noneho iriya ngabo iyo umwami yabaga ari mu gicumbi cye turi mu muganura yayifataga gutya akaba ari yica ntabwo yagombaga kuyirekura abandi bari inyuma ye n'imiheto abaingabo ze zabaga ziri iruhande ku ruhande
ubwo rero yangabo ni umwami ahagarara ayicarana aho ari ku ntebe ye ngira ngo tunavuze ko uri n'umuntu umuhanzi cyangwa se umunyabugeni ntabwo twa tugiye kuri cyane oya ahubwo ndi umuhanzi ahubwo nabuze abaterankunga ngo ngire ibihangano nzi nk'indirimbo wenda izoshobora gucuranga zikaba zahita kuri radio rwose ugasanga ari nziza hari nk'indirimbo amahirwe rero uyu munsi dore uri kugana n'abantu benshi cyane ngira ngo hari benshi badukurikiye hari benshi kandi bagukurikira wenda uraza gushaka umwanya uducishirizeho wenda nk'umuryango w'ina niba ari ducurangirwa ubura niba ari gitari niba utuvugiriza ingoma ariko nibuze ku bantu badukurikiye hari kimwe dushobora kuza kubagezaho kugira ngo kuko umwanya uramutse udukondiye twataramana n'abantu bihuro ariko wenda tuzashaka igihe tugaruke dushaka igihe gihagije duha umwanya duhe rugari abantu batuye ihuro badutaramire noneho mu kudutaramira babashe kumenyekana bo umwihariko wabo tujye tuhuze na babandi tuba twagiye dusura hirya no hino batandukanye kuko ni byinshi cyane ni ngombwa ko uri hirya no hino mu gihugu amenye se huro nshaka kujya gusura gikorerwamo iki ese huro babayeho bate ni icyo kintu cy'umwihariko nzahora nibukira muri njyewe mvuga ngo huro nahabonye iki ngiki ni aho hantu muzamukoze cyane kuko nanjye ubu nubwo nshaje ariko mu myaka mfite ndacyakambakamba buhoro ariko nzakambakambana ijambo ryo gucuranga kandi noneho nkashyigikira umuco nyarwanda kugira ngo tuzaducika ako karirimbo reka dushyireho twumve hano wiyizire nk'ujyana iwacu ihuro ku ivubiro wiyizire nk'ujyana iwacu ihuro ku ivubiro ndagutambagiza nk'ujyana imbirima n'amatovu ndagutambagiza nk'ujyana imbirima n'amatovu ku bigabiro by'amibambwe w'umukurambere wiyizire nk'ujyana iwacu ihuro ku ivubiro wiyizire nk'ujyana iwacu ihuro ku ivubiro ningiriwe sava bye murakoze cyane ngiye byose ndumva uradusurikije kandi sikije n'abantu batugana na none se nabonye hariho ni nta kandi wadushyiriyeho se kamwe nibuze wenda reka wenda ndebe akandi nacuranga ku ntingiri turacyari mu murenge wa Muhondo tumaze kuganira n'umusaza ariko tubwiye ko hano harimo urubyiruko cyangwa se bamwe mu rubyiruko rwa hano ihuro nabo baba bazi kuvuza ingoma tubonye umwari bakwita nde banyita nyirava kuri tasiyene nawe utuye hano ihuro hari ikintu John nk'umuntu usanzwe atubwiye ko yigisha urubyiruko rutandukanye kuvuza ingoma ese kubyara no kuvuza ingoma nawe waba ubizi njye naba mbiziho kuko n'ubusanzwe nsanzwe mbikora usanzwe ubikora se ni ibintu ukora ubikunze cyangwa kubona wenda hari basaza babikora njye mbikora bindi mu maraso mbikunze se nibuze turabona uracyari mutoya uti ingoma ndazikubita hejuru yo kuzikubita se nibuze uba wumva ufite ishyaka ryo kwigisha bagenzi bawe ku buryo nabo bashobora kuba bazivuze ishyaka ndarifite yaba ari n'amahire mu murenge wa Muhondo cyangwa akagari ka Huro habonetsemo itsinda rinini urabizi ko ingoma ari abantu 12 abo bakobwa babonetse yaba ari byiza cyane mbo ntiwaduha igitekerezo kimwe mu byatumye ukunda kuvuza ingoma ukavuga uti nanjye nshaka kujya nzikubita nk'abasaza bawe njyewe ukuntu navuga ko byaba byaranteje imbere navuye mu ishuri igihe cy'umurishyo nyine tugiye mu kirori cy'umuganura umuyobozi w'umurenge wari uriho witwaga Ndababonye arambwira ngo ko ndi ko nambaye inifomo kandi uri kuvuza genda subire ku ishuri ndakurira bite biturutse ku murishyo ni ukuvuga ngo wavuzigije ingoma umuyobozi akubonye ati kuvuza ingoma wambaye iniforume waba ukiga namwe mu mahirwe wagize kugigaragara imbere y'umuyobozi uba uriga nabashije kurangiza torokome ku bw'amahirwe nabwo ndakomeza njya kwiga imyuga ya salon de coiffure ubu byose ndabikora se nibuze ingoma uvuga uti niya narize niga kubera ko nabashije kumenyekana barangira amashuri ndiga ndetse niga n'imyuga ndetse kuko biraho turabona ko uri umujene umeze neza
ni iki wabwira urundi rubyiruko rwitinya rwo kuba rwagira haba iby'abandi bantu batinya uyu watinyutse ugakora ni iyihe nama wabagira kugira ngo nabo be kujya bitinya twe kuvuga ngo iya n'iby'abasaza bacu ntabwo njye nk'umwari nabijyamo nubwo bo babishyireho umwete babikore kuko nanjye nabikoze mbikunze nabo babikunde nyine ubwo nkuko nahiye naba narabikunze nyine ntabwo bana n'ikintu bitwaye se hejuru yo kuvuza ingoma hari ikindi kintu abasha gukora kijyanye n'umuco w'abanyarwanda cyangwa se muri bino bintu twabonye umusaza arema urukweto rubanje rubashije gucikana rwidodera kuko umusaza nawe yarabinyigishije nabyo arabikora mu byuko ntabwo arabikora ikindi wakora ni iki mu kubyina mu itorero bibori nabwo ririra hari ndirimo nakuvuga ngo hano hari n'itorero iki ni iki ariko nko kurema ingoma we ntabwo biracyari kure reka reka biracyari kure urakoze turagushimiye kandi murakoze dukomeze umuco nyarwanda utaducika pe dukomeze umuco nyarwanda utaducika pe kera abakecuru n'abasaza baricanaga maze bakajya inama ku kibazo cy'ubuzima maze bakajya inama ku kibazo cy'ubuzima maze umwe yakosa bakamukosora maze umwe yakosa bakamukosora mukomeze umuco nyarwanda utaducika pe mukomeze umuco nyarwanda ukaducika pe bingiriwe koko ndahira n'impamvu y'imana katuyetuyekeyeho ni ikiganiro tubimenye tuganira n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu bafite ibikorwa by'indashyikirwa bakoze cyangwa se bagezeho ku buryo wabigiraho nawe bikagufasha kwiteza imbere iki kiganiro mugikurikira kuri BTN TV buri wa mbere guhera ku isaha ya saa kumi n'igice kugeza saa kumi n'imwe ndetse na buri wa gatandatu guhera ku isaha ya saa kumi kugeza saa kumi n'igice mukigezwaho na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech ntugacikwe